Igitabo cy'umubwiriza igice cya 7. Kuvugwa neza kuruta amavuta atamye y'igiciro cyinshi, kandi umunsi wo gupfamo uruta umunsi wo kuvukamo. Kujya mu rugo rurimo imiborogo biruta kujya mu rugo rurimo ibirori, kuko ibyo ari byo herezo ry'abantu bose, kandi ukiriho azabihorana ku mutima we. Agahinda karuta guseka, kuko agahinda kagaragaye mu maso kanezeza umutima. Umutima w'abanyabwenge uri mu nzu y'imiborogo, ariko umutima w'abapfapfa uri mu nzu y'ibyishimo. Ibyiza ni ukwemera guhanwa n'umunyabwenge kuruta kumva indirimbo y'abapfapfa, kuko guseka k'umupfapfa kumeze nk'amahwa aturagurikira munsi y'inkono, ibyo nabyo ni ubusa. Ni ukuri agahato gahindura umunyabwenge umupfapfa, kandi impongano zica ubwenge. Iherezo ry'ikintu riruta intangiriro yacyo, uw'umutima wihangana aruta uw'umutima w'umwibone. Ntukihutire kurakara mu mutima, kuko uburakari buba mu mutima w'umupfapfa. Ntukavuge uti, ni iki cyatumye ibihe bya kera biruta iby'ubu? Ubwenge si bwo buguteye kubaza utyo? Ubwenge buhwanije ubwiza nk'iby'umuntu arazwe, ndetse burushaho kubonerera abakireba izuba. Kuko ubwenge ari ubwugamo nk'uko ifeza ari ubwugamo, ariko umumaro wo kumenya ni uyu: ni uko ubwenge burinda ubugingo bw'ubufite. Itegereza umurimo w'Imana. Ninde wabasha kugorora icyo yagoretse? Ku munsi w'amahirwe ujye wishima, no ku munsi w'amakuba ujye utekereza yuko Imana ariyo yaremye byombi, ikabibangikanya, kugira ngo umuntu atazabona ibizaba mu nyuma ze. Ibi byose nabibonye mu minsi namaze y'imfabusa. Habaho umukiranutsi ukenyuka kandi akiranuka, kandi habaho umunyabyaha uramba kandi akora ibibi. Ntugakabye gukiranuka, kandi ntiwigire umunyabwenge burengeranye. Ni kuki wirimbuza? Ntugashayishe gukora ibibi, ntukabe n'umupfapfa. Byakumarira iki gukenyuka? Ibyiza ni uko bimwe ubikomeza, ndetse ibindi ntukabikureho iminwe, kuko uwubaha Imana azava muri ibyo byose. Ubwenge butera umunyabwenge imbaraga kuruta abatware 10 bari mu mudugudu. Ni ukuri nta mukiranutsi uri mu isi ukora neza ntacumure. Kandi ntukite ku magambo yose avugwa, kugira ngo utumve umugaragu wawe agutuka, kuko kenshi mu mutima wawe nawe uzi ko watukaga abandi. Ibi byose nabigerageje mu bwenge. Naravuze nti, nzaba umunyabwenge, ariko bumba kure. Ibiriho biri kuri kuzimu cyane, ninde wabishyikira? Ndahindukira maramaje mu mutima, kumenya no kugenzura no gushaka ubwenge no guhanuza ibintu, no kumenya ko ibibi ari ubupfapfa, kandi ko ubupfapfa ari ibisazi. Maze mbona ikintu kirusha ubupfu kurura. Ni umugore umeze nk'umutego n'incundura, n'amaboko ye akaba nk'ingoyi. Unezeza Imana azamurokoka, ariko umunyabyaha azafatwa nawe. Dore iki nicyo nabonye, negeranya kimwe n'ikindi, kugira ngo menye impamvu zabyo, ari cyo umutima wanjye ugishaka, ariko sindakibona. Mu bagabo 1000 nabonye umwe, ariko mu bagore bose nta n'umwe nabonye. Dore icyo nabonye gusa ni iki: ni uko Imana yaremye umuntu utunganye, ariko abantu bishakiye ibihimbano byinshi. Igitabo cy'umubwiriza igice cya 8. Ninde umeze nk'umunyabwenge, kandi ninde uzi uko ikintu gisobanurwa? Ubwenge bw'umuntu butera mu maso he gucya, bukahamara umunya. Nkugiriye inama, ukomeze itegeko ry'umwami kubw'indahiro warahiye Imana. Ntukagire ubwira bwo gusezera, ntugashishikarire ikibi, kuko umwami akora icyo ashatse cyose. Erega ijambo ry'umwami rifite ububasha. Kandi ninde watinyuka kumubaza ati, urakora ibiki? Ukomeza itegeko ntazamenya ikibi. Umutima w'umunyabwenge ugenzura ibihe n'imanza, kuko ikintu cyose kigira igihe cyacyo n'urubanza gicirwa, kandi imibabaro y'umuntu iramuvuna, kuko atazi bizaba. Ninde wabasha kumubwira uko bizamera? Nta muntu ufite ububasha ku mwuka we, kugira ngo awiyumirize, kandi nta bubasha afite bwo kwimira umunsi wo gupfa. Muri izo ntambara nta gusezererwa, uwitanze gukora ibibi ntibizamurokora. Ibi byose narabibonye, nerekeza umutima wanjye kumenya umurimo wose ukorerwa munsi y'ijuru. Haba ubwo umuntu agira ububasha ku wundi bwo kumugirira nabi. Nabonye abanyabibi bahambwa bakajya ikuzimu, kandi abakozi bitunganye nabo bakurwa mu buturo bwera, bakibagirana mu murwa. Ibyo nabyo ni ubusa, kuko iteka ry'umurimo mubi rituzura vuba, nicyo gituma imitima y'abantu ishishikarira gukora ibibi. Nubwo umunyabyaha acumura akarijana ariko akaramba, nzi rwose yuko abubaha Imana bari imbere yayo ari bo bazamererwa neza. Ariko umunyabyaha we ntazamererwa neza, no kuramba ntazaramba, ndetse n'iminsi ye izaba nk'igicucu gihita, kuko atubaha Imana ari imbere yayo. Hariho ikitagira umumaro gikorerwa mu isi, ni uko habaho abakiranutsi bababwaho n'ibikwiriye imirimo y'abakiranirwa, kandi habaho abanyabibi bababwaho n'ibikwiriye imirimo y'abakiranutsi. Niko kuvuga nti, ibyo nabyo ni ubusa.
nuko mpera ko nshima ibitwenge, kuko munsi y'ijuru nta kirutira umuntu kurya no kunywa no kunezerwa, kuko ibyo ari byo bizagumana nawe mu miruho ye iminsi yose Imana yamuhaye kubaho munsi y'ijuru. Ubwo nerekezaga umutima wanjye kumenya ubwenge no kureba imirimo ikorerwa mu isi, kuko hariho uwibuza ibitotsi ku manywa na nijoro, nuko nitegereje imirimo y'Imana yose, nsanga yuko umuntu atabasha kugenzura umurimo wose ukorerwa munsi y'ijuru, kuko nubwo umuntu yakwihata kuwumenya atazawumenya, ndetse nubwo umunyabwenge yibwira ko azawumenya ariko ntazawumenya. Igitabo cy'Umubwiriza, igice cya 9. Ababi n'abeza bagirirwa kumwe. Ibyo byose nabitekereje mu mutima wanjye kugira ngo mbigenzure yuko abakiranutsi n'abanyabwenge bari mu maboko y'Imana, n'imirimo yabo ari urukundo cyangwa urwango. Umuntu ntacyo azi muri ibyo, byose biri imbere yabo. Byose kuri bose bibageraho kumwe. Amaherezo y'abakiranutsi n'ay'abakiranirwa namwe, ay'umwiza uboneye n'ay'uwanduye, ay'utamba ibitambo n'ay'utabitamba. Uko umwiza amera niko n'umunyabyaha ameze, urahira ameze nk'utinya kurahira. Iki ni ikibi cyo muri byose bikorerwa munsi y'ijuru, yuko amaherezo ya byose ari amwe, kandi imitima y'abantu yuzuyemo ibibi, ndetse mu mitima yabo bakiriho harimo ibisazi, ariko iherezo bazakurikira abapfuye babasangeyo. Ufatanya n'abazima bose aba agifite ibyiringiro, kuko imbwa nzima iruta intare ipfuye. Abazima bazi ko bazapfa, ariko abapfuye bo ntacyo bakizi, kandi nta ngororano bakizeye, kuko batakibukwa. Urukundo rwabo n'urwangano rwabo n'ishyari ryabo byose biba bishize, kandi nta mugabane bikizeye mu bikorerwa munsi y'ijuru byose kugeza ibihe byose. Igendere wirire ibyo kurya byawe wishimye, kandi winywere vino yawe n'umutima unezerewe, kuko Imana imaze kwemera imirimo yawe. Imyambaro yawe ihore yera, kandi mu mutwe wawe ntihakaburemo amavuta. Wishimane n'umugore wawe ukunda iminsi yose uzamara ukiriho, niyo Imana yaguhaye munsi y'ijuru yose ni iminsi yawe y'imfabusa. Kuko ibyo ari byo wagabanye muri ubu bugingo, kandi no mu miruho yawe ugokera munsi y'ijuru. Umurimo wawe wose werekejeho amaboko yawe uwukorane umwete, kuko ikuzimu aho uzajya nta mirimo nta n'imigambi uzahabona, haba no kumenya cyangwa ubwenge. Nongeye kubona munsi y'ijuru, mbona yuko aho basiganwa abanyambaraga atari bo basiga abandi, kandi mu ntambara intwara atari zo zitsinda, ndetse abanyabwenge si bo babona ibyo kurya, n'abajijutse si bo bagira ubutunzi, n'abahanga si bo bafite igikundiro, ahubwo ibihe n'ibigwirira umuntu biba kuri bose. Erega nta muntu uzi igihe cye. Uko amafi afatwa mu rushundura n'inyoni nazo zikagwa mu mutego, uko niko abantu nabo bategwa mu gihe cy'amakuba iyo baguwe gitumo. Kandi nabonye ubwenge munsi y'ijuru bwambereye igikomeye. Hariho umudugudu muto urimo abantu bake, maze haza umwami ukomeye arawutera arawugota, awurundaho ibirundo byo kuririraho. Nuko habonekamo umukene uzi ubwenge, akirisha uwo mudugudu ubwenge bwe, nyamara nta muntu wibutse uwo mukene. Mpera ko ndavuga nti, ubwenge buruta imbaraga. Ariko rero ubwenge bw'umukene burahinyurwa, kandi amagambo ye ntiyumvikana. Amagambo y'umunyabwenge avugirwa hiherereye aruta urusaku rw'umutwaro utwara abapfapfa. Ubwenge buruta intwaro z'intambara, ariko umunyabyaha umwe arimbura ibyiza byinshi.